kujaho nomununua hachane nomunu amazije chini ni huyu muziki kamenye nari nine amatara kumenya chane chane wa VIP hano na wahumura mamye ahumura ngami humura ni polo ishati ni polo Para todos, se foca.
Yeah.
들었어!
ataza kuyiguruka hariya bari iruhande rwa stage oya nyine so kuyifata se cyangwa ayijyana nkahita agaruka I'm not trying to
Bad berries.
Jangan-jangan kartu mau kartu